Shema Yesu Mucunguzi, Shema Mana ya Mutanzi, Shema Nawe Mukawera, Wa Mutu Benyesheje, Shema Yesu Mucunguzi, Shema Mana ya Mutanzi, Shema Nawe Mukawera, Wa Mutu Benyesheje, Turavuga, turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo iyo twakubonanye. Wowe ntunyuhemuka kandi ntuzisoni. Abikuzo mana ya Yesu, tumukomera amashi Yesu udahemuka. Itangiriro, ndahera mu itangiriro Pasaka. Itangiriro, igice cya gatatu, umurongo wa 21. Itangiriro, igice cya gatatu, umurongo wa 21, haravuga ngo Uwiteka Imana irema iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika. Subiremo, Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika. Ngiyo Pasaka ya mbere. Abantu benshi n'abigisha benshi ba Bibiliya bavuga cyane ko Pasaka ari zibiri, ariko njyewe nemera Pasaka zitatu. Hari n'abandi benshi n'abigisha benshi abateolojia benshi bemera zitatu, ariko umubare munini bakemera zibiri, kubera ko hano hatavuzwe mu izina Pasika, ariko Pasika ni igikorwa kiyigaragaza ko ariyo. Igice cya mbere kiratwereka Imana irema ibyo yaremye byose n'umuntu yisanga yaremye, kandi ibi byose byaremwe n'umuntu yaremwe nyuma yo kugoma kwa Satani yarabaye Shitani. Umuntu yaremwe Satani yarabaye Shitani. Okay, hanyuma tibyamuhiriye Satani ararakara, ntiyarakajwe n'inzovu, ntiyarakajwe n'intare, ntiyarakajwe n'ingurube, ntiyarakajwe n'ibyaremwe byose. Satani arakazwa n'ikiremwa kimwe gusa citwa umuntu. Kuyiye mpamvu Satani yari yagomye yataye inshingano zose izi Imana yari yaramuremeye. Satani imaze guta inshingano zose, Imana itiremye ikiremwa kimwe mu byaremwe, iravuga ndareme ikiremwa kimwe gifata inshingano zose Shitani yari yarahawe akiri Lusiferi. Lusiferi ni izina ryiza cyane, ryiza pe. Iyo hajemo Lusiferi hahita hazamo Mikayeli, hahita hazamo Gaburiyeli, hahita hazamo Yeremiyeli, hahita hazamo Uriyeli, abamarayika batanu baruta abandi bose baba mu ijuru no mu isi, bayobora amatsinda yose y'abamarayika. Umwe ayobore abaserafi, undi ayobora abakerubi, undi ayobore abitwa ba mati ifu, undi ayobora abitwa ba ma elufu. Bigabure muri aya matsinda bahabwa inshingano zitandukanye. Inshingano Satani yari yarahawe zo kuramya Imana, kuyubaha, kuyihesha icubahiro, arazita. Azitaye, Imana irababara, ariko imaze kubabara ishaka igisubizo. Sinshobora kubaho ibindamye ngo bigabanuka, ahubwo bigomba kwiyongera.
Aha. Satani uwo mwanya utaye nzashaka uwo ngusubizaho. Kuberako abamarayika batabyara batiyongera, nta marayika Imana wundi yari gufata ngo ishire umwanya wa Shitani, ibyo yabahaye birahagije. Bitumire mu iremikiremwa gishobora gusubirana umwanya Satani yarayoboye kuramya guhimbaza, yarayoboye n'abamarayika bose bakontrola gisi. Nuja muri Ezekiyeli bazabivuga ngo wari warahawe kwaka no kurabagirana. Aha, benuko ngo no kuyobora ibyaremwe byose byashizwe mu butware bwawe, ngo ariko wari izamuye uravuga ngo nzizamura, kuzamuka no kuva ku isi agenda. Umuntu abararemwe nanjye mba ndaremwe nawe uburaremwe mu izina Imana ishimwe ko yandemye. Ninde ujya wishimira ko Imana yamuremye? Hari abantu babaho batabyishimira akavuga ati okay, igitangaje ni igiki kirimo n'ukuri kose. Uruwa gaciro gakomeye mu buryo utanabiza utanabisobanukirwa, ariko Imana izabiguhishira umenya agaciro Imana yaguhaye. Reka mbabwire niki. Hari igihe dukunda gusenga cyane, umuntu agasenga ngo Mana ndagusabye umpa agaciro nanjye ngira agaciro. Ni ukuri kose, ntawe Imana igiha kandi gaciro, yarakakuremanye kuzuye itagabanyije na gato, ahubwo agaciro kazagahishurwa mu gihe cyako, kagahishuka mu gihe cyose umuntu yagize amahishurirwa. Agaciro n'ubura kicaranye kangana n'akabarya uzugira ngo barakuruta. Icyo bakurushije ni ukwisobanukirwa. Umunsi nawe wisobanukiwe uzagira agaciro kangana na kabo. Abanezerewe bavuge ngo haleluya. Ndabyibuka ndi umuevangeliste usuzuguritse cyane pe, ushaka gufata uko ushaka, bamwe bakwita mayibobo abandi bakwita iki, barabinyitaga inzererezi itagira adrese. Yanizerera gusige ndi ivuga Yesu mu mujyi wa Bujumbura, famiye ho basa n'abanciriye iteka. Ayo makuru ni madamu yazi niyo yabwirwaga ko nje ntawo bamboneraga, ariko bake twahuraga bankubitaga icumu ngo ariko se uzazerera ugeze ryari. Abandi twahura akakubwira ngo ukugira imbabazi, akavuga ngo ariko uzumenya ko washatse, umenye ko wanabyaye, ngo ndushaka guma ngo ube mayibobo gusa tu. Nuko nari meze nza gushaka umukozi w'Imana ukomeye kugira ngo amfashe ambwire uko umurimo w'Imana bazaba ukora. Ndumva ngiye kwatsa uyu mujyi, ariko nkeneye amakuru y'umugabo w'Imana wamfasha. Yaransuzuguye yanga kunyakira umwaka wose, ngasaba randevu nkaza nkirirwa nicaye ntanyakire, akatsa imodoka akagenda akanyuraho. Umunsi wa nyuma mbonye atanyakiriye, anyuzeho n'imodoka ahita azamura ibirahure ambonye, mfite mfata agatabo nayo mfite nerekereyo ndagenda. Ngeze ku muhanda mvuye mu rupangu numva ko uburakari bunzamuka nk'ubwo kwizera, ariko Mana we bwo kwizera. Mpagaze mu muhanda mw'ikaburimbo niho narahiriye, ndavuga ngo ndahiye Imana yo mu ijuru, nimba Imana ya Aburahamu ariyo nizeye, Imana ya Dawudi akaba ariyo nizeye, iya Samweli igakomeza Eliya akaba ariyo nizeye, nimba ari uyu mugabo yamukomeje akaba ariyo naje nizere, sinzongera kumushaka, ngiye gushaka uwo nizeye. Hanyuma uriya mugabo tuzahura nyuma y'imyaka itatu, nanje ngeze ku rwego agezeho nzaba nkomeye nka we, nanjye nubahwe, isi nyubaha imenye ko ari ndi kiremwa Imana yaremye gikomeye kizayihesha icubahiro. Ndavuga ati n'ubundi kwihesha agaciro niwe ukihesha, ni nacyo gituma, ni nacyo cyonyine kuruta ibindi byose, nicyo cyonyine nkundira u Rwanda kurusha ibindi byose. Kuva umunsi numvise gusa ngo kwihesha agaciro, kwigira, kwiyubaka, kwihesha, aya magambo atatu sinshobora kuyoga niyo noba ndyaga. Kuva igihe nayumvise bayavuga hano mu gihugu, kavuga n'umukuru w'igihugu, niho navuze ngo
kuko icyo gihe nari naramenye ibanga ryo kwatura no kwiremera isi yawe nari narabimenye. Icyo gihe nabwiye abo twari kumwe ndibuka nari mujyi wa Bujumbura kuba bagize reveraso bagahishurirwa ibi bintu bakanabivuga tibirarangiye igihugu kigomba kuzaba ikidasanzwe isi yose ikabimenya. Iyo gikomera abanyamahanga bagatangara n'abandi tibintangaza njyewe nshingira kuri aya magambo gusa kuba ariyo yavuzwa katurwa ku gihugu sefini birarangiye. Nzomba n'ibihugu byinshi bya Afurika imyidogo induruwe ngo yage gituma tudakomera ngo abazungu abazungu ikinyoma camba yubusa ninde muzungu bicaye hejuru ko bicaye iwabo mukabi wanyu muzungu ari hehe ko bubaka iwabo kuko iyo mutubaka iwanyu bene ibyo. Iyo abanyafurika twananiwe dushaka bo tubyegekaho ariko Imana ishimwe kubera tanziyere ko rikomeye kuri iki gihugu mu ntiza mashitu ya komera Imana itanga ubwenge. Nikambwira iri jambo Imana yambwiye muri 2015 sinari bwarivuge habe n'umunsi umwe nkereze nge nyine gusa Imana yaribwiye. Umunsi umwe twavugaye n'abakozi b'Imana turara kuri glory dusenga ngo dusengere igihugu nk'abakozi b'Imana ngo tumare turavuga ngira ngo ninje wari wayoboye igice cya mbere cya kabiri niba ari pade wayoboye navuga ati kubera iki iki gihugu cacu nzahabu zidatoboka ahantu hose n'amabuye y'agaciro iyo tuyakuruye mu gusenga dusenge tuyakurure. Bibiliya ntivuga ngo byose bishobokera bizera kandi biri kavanga ibihamagaye biritaba tuyahamagare amabuye yuzura iki gihugu. Nimba genda akaviyara kaza nimba hishuka sanswa ari mukuzimu Imana yaranje menye kubigenza. Turasenga tugeze hagati kuko twavuga ngo Imana izanya amabuye y'agaciro ngo niyo tushagukomera cyane ibintu bigakomera. Turi gusenga gutyo numva ijwi ko rimanuka ry'Imana irambwira ngo urabizi irambwira ngo hari ibihugu nahaye amabuye ariko mbyi mu mutwe ngo hari n'ibihugu n'imyamabuye nahaye amabuye make ariko mbiha umutwe ngo irangize irambwira ngo none ibifite imitwe mizima n'ibifite amabuye mazima uribaza ko ari ibihe bizakomera. Irambwira ngo ibifite amabuye bidafite imitwe mizima bizasazana ubukene kandi amabuye ahari ariko irambwira ngo ibyo yahaye imitwe mizima bizakomera iyo mitwe nimara irema amabuye bizakomera iyo mitwe nimara irema amabuye. Uwo munsi birakoze Imana toke iki tukiveho cyasubijwe peri kiganza kwegereye ngo agaciro kawe niwe ugomba kugahishura utarakamenya isi ntizakamenya ariko umunsi wakamenye n'isi izagira gute izakamenya. Ariko mana we muraga afite no kuri kose satani ishari riramwishe aravuga ngo sinshobora nkiri satani sinshobora kwihanganira kubona ikiremwa kinsubirira njyewe gifata umwanya wo kuramya wari uwanjye kikawutwara kizamura amashimwe kiyaha Imana gihagaze ku isi ntibishoboka ndakirwanya nayo ikibure ndagisenya nayo ikibure imbure naci ikibure ariko sinakwihanganira kukibona giha kinsimbuye kuramya Imana kinsimbuye kuyobora isi sinshobora kubyihanganira. Satan niko guhaguruka atera Eva. Eva arariye ahaye Adamu. Ibyanditswe itegeko ry'Imana ryavuga ngo murye byose ni murye hariya murapfa. Satan yari nzi ko nibarya barangije kurya gusa Imana ihita igira gute ihita ibica mbwirira ukwegereye ngo Imana yacu si umwicanyi Imana yacu ni umubyeyi. Mm-hmm.
Satani ategereza ko Imana imanuka kwica Adamu na Eva. Hanyuma Imana ibonye ibyo bakoze iramanuka ngo imanuke barayihunga. Bayihunze irabahamagara, ibahamagaye bayibwira ibyo bayibwiye. Ariko Imana iratangaje mu abantu. Pasa kubundi narabisobanuye. Pasaka nugukurwaho urupfu rwihuse rugushoboye kandi rukureba. Bamaze kurya biriya, Imana niyo yari kubica. Imanuka ije kubica kuko ibyanditswe bivuga. Reka mbabwira kandi kandi uko Imana iteye, taravuga icyo. Ubundi Imana ikorera ifite impande ebyiri. Uru ruhande rw'Imana gutya, usature gutya uru ruhande. Uru ruhande rwuzuyemo ukuri kwayo no kwera, ariko gukiranuka biraha. Uru ruhande rwayo rwuzuye imbabazi n'urukundo. Aha hantu hombi igomba kuhubaha itagiza ihutaza. Kwera no gukiranuka nibyo bijya biyitera guhana. Ahagaragaye amakosa hose atari ugukiranuka igaragaza kugira ngo hano hantu hasubizwe, yikote yayisubizwe. Iyi irimo imbabazi n'urukundo nayitegerezwa kuyumvira kugira ngo nanone igire gute itange imbabazi kandi yerekane urukundo. Ngahe nonondebera deja atamaguye muca ukuri no gukiranuka birayibwira ngo biranditse ngo ngwafe. Imbabazi n'urukundo hano birayibwira ngo babarira kuko uri umubyeyi w'imbabazi. Ari wewe wabigenza ute? Ntibishoboka. Nyuma y'icyaha gikozwe hagomba kugaragara urupfu, hakagaragara amaraso yamenetse. Siko bimeze? Aha, none Adamu w'Imana niwe ukoze ayo makosa. Gukiranuka bitangiye kubwira Imana ngo niyicwe. Imana iramanuka ngo igere muri Edeni yitwaje ingota yayo ngo ize kugeraho Adamu na Eva bari. Imbabazi n'urukundo birayibwira ngo ugiye kwica nde yararemwe mu shusho yawe, azabyara abana bakuramya, isi kazuzura baguhimbaza, urashaka iki? No, hano haramusakuriza na hano harasakuza. Urahana kuko byanditswe, urababarira kuko imbabazi zihari. Imana iravuga ati mbigenze nte ko munsakurije? Nubahende ndekende. Aha harayibwira ngo hategerezwa kumeneka amaraso nyuma y'icyaha bakoze. Aha naho harayibwira ngo utegerezwa kubabarira kugira ngo ubone aho ugabanyiriza imbabazi zagusagutse. Naratangaye n'Imana, ibi byombi yarabisubije. Hano ntiyaharenganya na hano ntiyaharenganya, hombi yarahasubije. Yahasubije gute? Byatumye amanuka n'ingota ngo agere muri Edeni, aho yari gutema Adamu na Eva. Ingota ibanyuza hejuru, atema inyamaswa ziri hirya yabo kugira ngo amaraso aboneke, kugira ngo n'intumbi iboneke. Nindu nyumva tange haleluya. Ahita abwira hano amaraso ntuyabonye n'intumbi ntuyibonye. Hano haravuga ngo yego biramaze. Nyuma y'isha hagomba kumeneka amaraso n'intumbi ikaboneka. Arahabwira ngo singiriya ntuyibonye. Hano haramubwira ngo ubwo intumbi ibonetse
hirya ya Adamu na Eva, suka imbabazi kuri Adamu na Eva, ahita afata uruhu rwa ya nyamaswa araza arabambika, hanyuma ubwambure bwabo arabuhisha, imbabazi z'Imana ziba zirabatwikiriye. Arababwira ngo nimugende mubeho kuko mukiriye mu rupfu rw'inyamaswa bitewe n'uko imbabazi zimbushije kubica ukuri nako kuntegeka kwica none kugira ngo numvire ukuri nishwe inyamaswa ariko kugira ngo numvire imbabazi ndabababariye ariko wamana ariko wamana Pasaka nukunyurwaho nugusimbukwa yani urupfu ruraje nk'imodoka ishaka kukugonga yagera imbere yawe igahita isanga hari ikintu kindi kihitambitse akaba ari cyo kigongwa ugasiga ruhagaze hakagenda icyo kindi niyo Pasaka Pasaka ya kabiri Pasaka ya kabiri mundebere kuva 12 kuva 12 imbabazi ze n'urukundo rwe nibyo bituma tudashiraho nzategereza nizeye ibyo yavuze kizasohora kuko imigambi yawe Kuri njari isa takomeza zako meza ngwizere kuko utaye Uwiteka abwira Mose ibya Pasaka Mose na Aroni mu gihugu cya Egiputa Uku kwezi kuzababera imfura y'amezi kuzababera ukwezi kwa mbere mu myaka reka mbisomere noneho abagerizo n'abera bankurikiye baraha ndavuze ngo uku kwezi kuzababere imfura y'amezi yose mwabonye kuzababera ukwezi kwa mbere mu myaka yanyu bihera uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo Mugira iterano rya Isiraheli ryose kuwa 10 uku kwezi umuntu wese agira ate Aha Uko amazu yabase ari umwana w'intama umwe mu nzu imwe apana babiri umwana w'intama umwe mu nzu imwe Inzu niba ndikananirwa kumara Aha Okay asangire no muturanye utawumara nuko bimeze ngiyi Pasaka ya kabiri Pasaka ya kabiri nayo murayisanga mu rupfu rwihuse ariko ruri busimbuke kuko urupfu rwa mbere muri Eden rwasimbutse na Pasaka ya kabiri ni urupfu ruburijwemo Na Pasaka ya mbere Edeni n'urupfu rwaburijwemo ndavuze ngo no muri iyi Pasaka y'uyu munsi urupfu ruburizwemo mu izina rya Yesu Peri kiganza kwegereye ngo urupfu watinyaga genda ushire ubwoba nta ruhari mu izina rya Yesu iyi Pasaka irasubira gusimbutse neza kugira ngo wongere wisunike uhese Imana icyubahiro mu isi yabariho Tapasa kizigenda ubusa. No. Ibaye haba hari abantu ije gutarutsa.
ize kudefasa ngo bisanga handi hando fasaka ya kabiri imana ibwira Mose na Aroni ngo bwira abisirayeli inzu yose yiyandara umwana w'intama inzita murya ayaya inzu itari burye umwana w'intama iraribwa n'urupfu mana ndagushimiye kiwacu umwana w'intama yahariri wowe ndagushimiye ndagushimiye nagushimira gute wowe wa kunze wahindo imibabaro ajibi twenge bae hongo mpore gushira inzu yose yenda umwana w'intama ku munsi wa 10 muzirike ku munsi wa 14 umwana w'intama muwice muzawurye wokeje mutawutete automatique prophecy ya Kristo iyo bawuteka byari bivuze ngo Kristo bazamutemagura kandi iyo bamutemagura byari birangiye inzira yo gucungura yabagigize ikibazo yabagipfuye muzawotse wose bivuga ngo Kristo azabambwa ari muzima bamutare kuzuba niko kotsiriya iriya pasaka y'abanyegiputa kotsa biravuga uburyo Kristo azaba ameze ku musara bazamwotsa kuzuba bazamutara ku giti inyama yokeje barinda kuzitara ku biti na Kristo niko azaba ameze reka mbabwire ya kabiri hutundu duke gusa nyiveho ntabyo gutindamo murabizi pasaka ya kabiri kintu kinezeza muri yo ariko mana ya uziki mana yahaye Mose inkoni y'ibitangaza genda ukora ibitangaza muri Egiputa n'inkoni uzajya uyitunga ibitangaza byinuke muri Egiputa ubutaka buzarwana amazi azarwana imvura izarwana umwijima uzarwana ikintu cyose uzatunga inkoni ibitangaza bizaza kugeza Farawo abarekuye byose yarabikoze Farawo anandirwa kubarekura ibitangaza byose Mose yarabikoze Farawo ntiyabarekura gute ni gute banywa amaraso ntabarekure ni gute urubura rubahondagura ntabarekure ni gute bakubitwa ibikeri bikabuzura mu mazu bikaruwa bigafira mu mazu bikanuka vile yose ndebera umujyi wose wabaye ibikeri ayiwe abari Nyarugenge baterefona ate ku maradiyo ibikeri Nyarugenge abari Remera tiremera oho birya binini abari Kicukiro ati ni hano nta usohoka mu nzu kuko ibikeri byafunze imihanda yose ariko Farawo ntiyagira gute ntiyabarekura Imana ibwira Mose ngumve nkubwire nukora pasaka mukarya umwana w'intama wa pasaka nubona muriye pasaka abanyagiputa ntibazamenya amakuru ya pasaka ntibazamenya ibyo mwakoze ariko nubona murawuriye inzu yose yari umwana w'intama muzibeshe amaraso muyamene muyafate muyasige ku nkomanizo z'imiryango yanyu muyasigeho ku miryango yose hanyuma muri iryo joro murangije kurya pasaka no gusiga amaraso hari operasi zakorwa mu gihugu cyose cya Egiputa marayikurimbura azanyura mu mujyi wose igihugu cyose cya Egiputa inzu yose azinjiramo imfura zose zizagira gute ni bande bavutse ubwa mbere bariya ni imfura nibamanika amaboko imfura mumanika amaboko bagadi baba barapfuye kera baba barabije ba scope abandi bayingabire bande kwisha mwebwe ariko nari gusigara wagatatiriya hirya muze mushima Imana ariko imfura nimwibuka ko muri abambere mushiramo igisirimba cyanyu musare
kuko mweho mwari mwasabwe imfura zose zicwe mu isaha imwe muri Egiputa. Igitangaza, marayika anyura amakartiye yose kuko yonyuranya mirambo imfura zose zigahita. Kandi igitangaza, imfura ziri mu rupango zose zigapfira, ngo niy'inkoko n'izinka n'izingurube n'ibiki, ingurube ikapfusha, inkoko igapfusha, ihene igahebeba, imbwa zikamoka, inka zirabira, abagore bararira, abagabo bararira, imfura zose zigendera rimwe. Arangije amakartiye yose kuko yarangiza ya Kigali, aravuga ngo reka nje muri karitiye y'i Gosheni, nayo ituyemo bande? Abaheburayo. Aramanuka kuko yo kwambuka Nyabarongo agiye Gosheni ngo yinjire muri karitiye ya mbere yari yo kwa ba Rubeni, ngo yigeremo asanga amaraso ku miryango. Arahasimbuka aza kwa Gadi asanga amaraso, arahasimbuka aja kwa Lewi asanga amaraso. Mana yayo, ajya kwa Yuda asanga amaraso. Reka nkubwire, ndahiye Imana dukorera, mwese abizeye Yesu mufite ikimenyetso cy'amaraso, isi y'umwijima irakizi. Isi y'umwijima irakizi. Abari kuri lisite yo kwicwa no kurimburwa, iyo ntabwo muyiriho. Urimbura namanuka azasanga kwa Makuza hari amaraso, kwa Rurangwa. Mana ya, ayo nayo nayo nayatubeshejeho, nako gaciro turusha abandi bantu ku isi. Abatuye isi badafite aya maraso, ndabaruta, nzabaruta, nzahora mbaruta. Urihaye amaraso, mwijuru bamureba amasaha 24 kubera ko ntibakubonera i Rwanda, no bakubonera muri Yesu, bakakurebera ugendera akagacupa karimo amazi, kandi akagacupa karimo karumuna, ariko aya mazi ntari mu karumuna, ari muki, ari mu gacupa. Nubwo wavuga aka gacupa niko gateretse mu karumuna, ariko aya mazi ateretse mu gacupa, ako gacupa kakaba gateretse mu karumuna. Uyareba arayareba, ariko ntiyo yatora yonyine keretse atora agacupa. Uwashaka kuyataka yayabona, ariko ntafite uko yayataka atatata agacupa. Imana yaturekeye mu isi, ariko yadutekeye muri Yesu nko mu gacupa. Alelela lamfonega. Isi iratureba, ariko yaza gufata igasanga ntidufatika turi mu kindi kintu. Hari ahandi Imana yaduhishe, nubwo batubona ariko ntibadufata. Nuko bimeze, niyo Paulo yavuze ngo sinjye uriho, ni Kristo uriho muri. Yandi Paulo mwari muzi ntawukibaho, Paulo yimuriwe muri Yesu. Ubiyo bareba babona Kristo gusa ari ugenda. Peri kiganza kwegereye ngo urahiriwe, wewe utazarimbuka, nta rupfu, nta rupfu, ntarwo, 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 ntarwo.
Abanyagiputa kwa Farao baraye mukiriyo ndebera umwami udafite uko atabara abaturage iwe hari kiriyo gikomeye nimbwa ze ziragifite n'abamurinda bose baragifite aha arakorik abaturanyi bose baragifite Egiputa yarayemwe yarayemwe amajwi abiri Egiputa yarayemwe impundu Egiputa iraramwe kiriyo induru Abanyegiputa baraye barira baborozwa n'imfura zapfuye nimbwa ziramoka n'inka zirabira ikiremwa cyose cyari muri Egiputa cyararize kiriri imfura yacu igitangaza noneho bakubitwa n'inguba kumva Gosheni Gosheni bari mu gisirimba Yesu we nshuti yanjye ushime wewe wampindu y'umwana w'isezerano Yesu we nshuti yanjye ushime wewe wampindu y'umwana w'isezerano Yesu we nshuti yanjye ushime wewe wampindu y'umwana Mukomere Yesu amashi abacunguwe. Aha. Icyanshimishije niki. Impu aba bari kuvuza impundu kubera ko bari umwana w'intama wa Pasaka. Abanyagiputa bari mu kiboroga marira yenda dafite aho yagarurira kuko bafushije. Undeberaho marayika asunika urupfu. Ararusunika mu buryo bwose bukomeye. Nimba ari nka kujya kwa pompe akoresha yarwohereza igosheni rukamugarukaho. Rwamugarutse kugeza ubwo aja kuyigera reka nje kureba ikiri hari ahandi ko sunika bagapfa hano babujijwe niki gupfa ngo agereyo asanga amaraso yuzuye quartier yose y'igoshe quartier yose yuzuye amaraso arabango ni mugende mubeho kubera ko muri abanyabwenge mwe mwamenye ibanga ryo kurya umwana w'intama akaribwa mu mazu yanyu mugasiga amaraso ku miryango ninde wabarimbura deja kera mufite urundi rupfu rwababayemo yani mu yandi magambo mwebweho nsanze mwipasitse kuko aho mwari kwicwa nsanze mwiyiciye mwiremeye urundi rupfu nico gituma Paul avuga ngo tugenda niteka mu mibiri yacu urupfu rwa Kristo kugira ngo ubugingo bwa Yesu nabwo bugaragarire muri twe deja yarahagera kwa Lewi deja mufite urupfu reka ntambuke kwande naharura hari reka ngaruke kwa naharura hari nico gituma abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho kuko bafite urundi rupfu bagendana Tarundi rufu urwo twari gupfa rwarangiriye igorigota ntabindi upfa kwikonekta mu rwa Yesu urupfu rw'iteka ruba ruvuyeho ariko abatarufite bazasogongera urwabo kuko banze urwa Kristo Bari zukwegereye ngo ufite amakuru afatika iwanyu umwana w'intama yaririweyo cange nta urageraayo iwanyu yarahaririwe mana we shimwe kiwacu yahaririwe we ariko mana yas nari mu mishimu kabije yesara muri kira nari mu mandru teisoni yesangura Narinduse kuyu mama yesarazati wino mwana mbunda uruhure
kundebera mu buryo muhagaze mu kwese ngweto mu buryo wokeje muri shimboga zirura akakarure ne kigaragaza fete ari kwirimo ibirura bivuga ko urupfu rwa Yesu zaba ari fete ari kwirimo agahinda katigeze kubaho kubera ko abazafite agahinda ntibazabazi kiri gukoreka byari kuba fete ariko harimo imboga zirura Pasaka ya gatatu mundebere Yohana okay ndeki ibindi nje byibura Yohana usoza ubutumwa bwiza Yohana 20 turebe Yohana 20 umurongo wa kuwa mbere w'iminsi irindwi muri ubungabungo hatarabona Maria Magdalena aza ku gituro asanga igitare gikuweho gikuwe ku gituro ariko nkunda babagore mana we nkunda babagore ariko mana tuzabona abagore bameze nk'abaryari ariko reka nizere ko bahari mu izina rya Yesu baruzuyemo hano we Imana ishimwe ko bahari ndabyumvise barahari arirukanga sanga Simoni Petero na wa mwigishwa wundi Yesu yakundaga uwo ni Yohana niwe Yesu yakundaga arababwira ati bakuyeho bakuye umwami Yesu mu gituro kandi ntituzi aho bagize gute aho bamushize abagore baraye hehe baraye ijoro ryose bashakisha umurambo wa Yesu kugituro bagezeyo basubirayo barongera baragaruka abagore ndabemera reka ndebe munsi bombi birukira icyarimwe uwo ninde wirutse Petero na Yohana uwo mwigishwa asiga nde asiga Petero Yohana yarazi kwiruka arafite speed yo hejuru Petero ntiyamenye niyo yanyuze abari we ubanza kugera ku gituro ariko Yohana yagiragamo nk'akoba yari akiri na muto yatinye kwinjiramo arunama arungurukamo abona imyenda y'ibitare ishizwe hasi ariko ntiyagira gute tiyinjiramo wabandi yigumira hejuru maze Simoni Petero nawe aza amukurikiye yinjira he yinjira mu gituro abona imyenda y'ibitare ishizwe hasi n'igitambaro cari mu mutwe we kigize gute kidashizwe hamwe n'imyenda y'ibitare ahubwo cari kizinze kiri ukwaco hirya nico catumye na wa mwigishwa wundi wabanje kugera ku gituro na wagira gute abona kwinjira yasanga yo Petero abibonye yizera ibyo yabwiwe na wa mugore inkuru y'abagore ibona kwemerwa n'abagabo bakibivuga abagabo baravuze ataya n'amakuru y'abagore muzi ko abagabo bakunda kuvuga bene ibyo ariko ntibamenye kwaba atari abagore ahubwo ari ingabo z'Uwiteka zuzuye kwizera kuryamye mu nda zabo zabujijwe amahoro no kutamenya aho Yesu yaraye zikaza kurara ku gituro aha kuko bari bataramenya ibyanditswe bari bataramenya ibyanditswe ko akwiriye kuzuka aya makuru ntibari bwayizere kuko nta wundi wazutse babonye maze abigishwa basubirayo bajya iwabo bagira gute abagabo bagize bate basubiyeyo mbwirira umugabo mwicaranye ngo uramenye ntugasubireyo uramenye ntabyo gusubirayo no twambuke 11 ariko Maria
yari ahagaze ku gituro agira gute arira ngaya marira bibiliya yemera n'ijuru ryemera nanje niyo nemera nemera ya marira gusa ayandi yose yose abantu biriza rya ntacabwiye imana ntayikanga nanje sinyemera rwose kurizwa n'ibibazo no kurizwa n'ibiki no akirira arunama arunguruka hehe mu gituro ndebera umugore ariko mana we ndebera umugore ubura amahoro akavuga simpava ntaramenya umwami wanjye ari amubusararira nibande bagore bahe barizwa no kubura Yesu muri iki gihe kwa biki gihe basigaye barizwa n'inoti we bakarizwa n'inkweto we ayiwe bamwe bagati ngo ngo ntibamuguriye twatundi twitwa gute harya twatundi twitwa gute abandi ngo ntiyanguriye seneti ubugore akararira amaso agatukura seneti abandi bagore barara barizwa nuko batazaho Yesu yaraye ayi bavuga ati ari hani wanje cyangwa nta uhari yumva nta mukabakaba agaturika karira ese ubu Yesu ari mu bana banjye umugore akarira ese ubu arahari wacu mu gihugu turamufite abagore bakarira ariko benshi kigiye ko bararizwa n'ibindi igitangaza cyarabaye ni nayo mpamvu babibura ariko nta mugore wariye Yesu wigeze agira icyabura muri ubu buzima kubera ko yaririye nyirabyo nyirabyo araza ahageze amuhoza ayo marira mu kumwiyereka ngo arangize amuhoza n'amarira y'ibindi byose Yesu hana gatanu naho hagaragara hagaragara umugabo yarize ariko mana we Yesu na gatanu ngombo ni gitabo kiri mu kuboko kwicaye kuri ya ntebe ngombo na marayika ahaguruka baririza n'ijwi rirenga ngo aravuga ngo ninde ukwiriye kwenda kiriya gitabo no kumena ibimenyebaza igitabo kirazenguruka mu ijuru kirazenguruka ninde ugisoma arabura ngo bagiterera ku isi barakireba bagihunga bose baragifata bakereka bari ikuzimu ngo bakibereke bagihunga bose Yohana wabibonaga abonye habuzuki bumbura Yohana araturika ararira aravuga ati ishano riraguye mu isi iki gitabo ni kitabumburwa turajya he iki gitabo ni kitabo somwa turaba bande ko mbona urupfu hejuru y'igitabo nitutabona ugisoma turagira dute Yohana ngo arire amarira ndayumwuka aza kurura Imana ikaza igatanga ibyito gatanga Imana Yohana ngo arire ngo araboroga ngo ararira cyane abura uwamuhoza ngo babone yabuze ngo hahaguruka undi marayika araza yiruka ngo arahagarara ararangurura ahamagara nde ahamagara Yohana naratangaye nta muntu uzurizwa no gushaka Imana itagihamagara mu izina ntawubaho Mariya yaririye ku gituro marayika yamuhojeje avuze ngo mugore urarizwa n'iki Yesu ngo ahagere agarutse nawe aramubwira ngo Mariya urarizwa n'iki Yohana ngo arire marayika ahagarara hejuru aravuga ngo Yohana we nimwitabe ngo saa ni wewe Yohana ninja Yohana
aramubwira ngo urarizwa niki aramubwira ngo ntarira dore igitabo cyabuze marayika aramubwira ngo Yohana hindukira Yohana arahindukira ngahindukire aramubwira ngo wirira ahubwo itegereze Yohana arareba arebye ngo abone intare abone iki abone intare yo mu muryango wa Yuda n'igishitsi cya Dawidi kandi abona yanesheje amukubise amaso ngabone yicaye abone yicaye ku ntebe ari yo mana data ngo ayikubite amaso abone yicaye ku ntebe yaririmbirwaga n'ibizima n'abakuru byose biyiramye ngo byose biramwiwa ngo nimuhindukire muramye umwana w'intama ibyaramyaga imana byose birahindukira byose biramye umwana w'intama w'imana hanyuma ngo Yohana abona ngo ibyaremwe byose ngo biramuhimbaje biramuririmbira kubera ko abumbuye cya gitabo ngo biravuga ngo ni wowe ukwiriye kwenda kiriya gitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije ngo kuko watambwe ngo ucungurire imana moko n'indimi n'imiryango ngo arangise ngo yumva aravuze ngo ninde utakubaha mugabe w'amahanga inzira zawe nizo kwera no gukiranuka amarira ya Yohana arahagarara ngo yitegereza iyo ntare uburyo itambuka igiye gufata iki babona ko afashe igitabo ngo agifate ibyaremwe byose bimwikubita imbere ngo byose bigira gute ariko mana yanjye uragira ngo niki cyatuzanye hano ni ukuramya umwana w'intama watambwe agacungurira imana moko n'indimi n'imiryango ariko igihambaye ni wacu ntiyahasiga ni wanyu ntiyahasiga dore ko ijya kintangaza mbarize ukwegere ngo witwa nde wande wabyawe nande wowe iryo zina ryawe uvuze habe n'iryaso si amazina yo kanga mu ijuru ngo bitume bahagu ayo mazina nta kigenda pfa ariko imana kuko ari umutunzi w'imbabazi ndavuze ngo ariko imana kuko ari umutunzi w'imbabazi ndavuze ngo ariko imana kuko ari umutunzi w'imbabazi marayika arabaza ninde wabura iki gitabo ntiyagira uwabishobora bituma yo anarira wirira Yohana wirira dore intare muryango wa Yuda yaranesheje babumbura icyo gitabo wirira Yohana wirira dore intare muryango wa Yuda yaranesheje babumbura icyo Umwami Yesu akwiye icyubahiro Ntare ya Yuda akwiye ikuzo Yesu we ushime amashime menshi dataha Umwami Yesu akwiye icyubahiro Ntare ya Yuda akwiye ikuzo Yesu we amashime Umwami Yesu Dare ayuda akwiye icyubahiro Yesu we ishime amashimwe menshi dataha Umwami Yesu akwiye icyubahiro Dare ayuda uwo mu bagabo bakunze warantoye nanjye insuzugurwa uwo hasi mu cyaro gikomeye
Mana mwisayo ry'ibyaha ariko imbabazi zayo zigatuma Imana imboneraho aho aho. Ameniona, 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 ameniona. Kuona Ameniona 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 Tumukomera mashiyes Abanezere bavuga ngo haleluya Narinde we iyo nitekereje gusa numva nakwikingira nkarira ariko mana yanjye we Hari gihe bimbona tekereza gusa Yesu wanciye kuba Kristo asigaye yari iwacu mpita nzamura ibirahuri by'imodoka iyo ndize nyine muhanda ngaparika ku ruhande nkayarira nkumva ko nyamazemo hari ndirimbo mwaririmbye nkunda kurimba iyo byambaye yo gucyo mpita mfunga imodoka kabari yo nshiramo yaririmbwe n'uwita Bosco iravuga gute utarigeze ka kandi gasusa hashi Me Yesu, oh, wanu, teni mana, hashi, me Yesu, oh, wanu, teni mana, hashi, me Komeri mana mashi. Hallelujah. Uhoverera umuntu umwe ngwino nguhovere, ngwino nguhovere. Hallelujah. Uhovera umuntu umwe haguruka, haguruka muhovere. Ayi Yesu. Lelanfo. Lakaya. Rianfo. Lalanfariga. Yes. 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 Zeni mana. Abasoda b'i Roma batowe na leta ko bakomeye baje kumufata ngo bamugere imbere arabaza ngo murashaka nde baravuga ngo Yesu w'i Nazareti aravuga ngo ni nge avuze ngo ni nge bikubita hasi bose bararaba barahwera arabategereza barahembuka ngo bahembuka arongera ati mwavuze harya ngo ninde baravuga ati dusubiremo cange twiruke ubayoboye ati nimusubiremo baravuga ngo ni Yesu w'i Nazareti arababwira ngo ninge barongera bose hasi bikubita hasi bararaba mu nzira yo kumuramya mu nzira yo gufatwa n'igicuri kuko bahuye n'umunyembaraga urenze abandi banyembaraga bose ngarangije ntiyabica arabareka arabati nimba ari nge mushaka abantu imugire gute kuko impuhe yarafite n'urukundo yarafite umwihariko wawe Yesu wabaye ukora ibitangaza wapfuye urazuka ni wewe wa mbere
Imva yawe irarangaye maginga ya Isabandi zaramezi byatsi Yesu Munyumva Iya Muhammad Yewe si byatsi kuyimeraho gusa Habe ningurube ngo zaraje ziramwiba ziramurya Siko bajya bavuga Basanga nta uriyo Ariko Kristo wacu yacikanye sa cyane ngo acikana akubisa amaso ngo turi ku mutwe izuba rihita riracikana narumiwe isi ntiyariziki imico yose turasira turuka muri Yesu Kristo acikanye egari kuzima ko amashanyarazi izuba rirazima riburi rwirengero Habubwira kabiri abantu batangira kugongana kumanywa kumanywa baragongana. Bigenze gute? Mbacikane ubutaka nabwo burabimenya ngo buratitira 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 ibitare biraturika amabuye aramenagurika bumva inkuba zirakubise. Abantu barabazanya bigenze gute? Ngo abantu bose barabwirana ngo muzi ko acikanye. Amazuba kaburi gwirengero ubutaka bukanyeganyega isigatangira gusaduka imva zabera zigira gute zirakenguka zirarangara iyande guhera ku Yaburahamu na Babeli nabandi bose zaise zikinguka ngo zimenya kuwo zari zarategereje uwo bifuzaga pari ucikanye zirakenguka kugira ngo abone uko abavizita Mbere yo kuja mu ijuru yabanje kuvizita bera bari he bari kuzimu ibyo byose biraturika nigeze kubivugaho mu bantu mwewe retairo meri yavuze ngo bumusuzugure kugeza kubusa ubundi abandi yo hafaga umuyobozi n'umuntu wubashwe ngo barasaga imbunda zikomeye zibwira abanyagihugu ko hari umuntu wapfuye ukomeye swate n'umusirikare cyangwa n'umunye politiki ukomeye cyangwa n'umwami wubashwe Kristo aravuga nti mu musuzugure nti barasa habe n'umwambi iyo yapfaga umwami cyangwa umusirikare ukomeye n'umuntu w'umuliberatere ubohora abantu bahitaga bamanika amadarapo yirabura ku mabiro yose mu gihugu Yesu habe na mushware ntayo bamanitse. Murumva ntibarashe icyakabiri ntibamumanikiye. Darapo rebi igitangaza cyababayeho. Ngo acikane gusa. Ngo bange kurasa ijuru rirarasa ibitare biraturika abantu bose barabyumva. Banga kumanika amadarapo yirabura ku mabiro. Ijuru rimanura darapo yubwira kabiri buramanuka bwika hasi abantu bose batangira kutabona bagongana ijuru riramanika darapo iraboneka ikindi kinsetsa okay reka mvuge ibyawe muri iki gitondo soza icyabaye muri iki gitondo bamukubise mu mva agezemo bakubitaho ibuye bahomaho ubushishi bazana abasirikare bizewe bicaraho mu mucunge mwe muzi ibyo yari yavuze Kristo gusa ngo abone bamushizeho ibuye bapfundikiye yahise ahaguruka yahagurutse ku wa gatanu saa kumi yari ahagaze mu mva Kristo yari muzima bamaze gukinga ahita arahaguruka akajya bareba bicaye hejuru y'ibuye aba nibo bagabo bo kundinda bazanye aba ibuye kuri we areba nko mu kirahuri yarabarebaga byose kuko nta kimwisho niwe wari biremye ngamare guhagara arava toke reka mbanze nje gutarama we aja mu gitaramo aja mu gitaramo Yesu aja mu kuzimu kwa mbere aho bitaga ngo ni mu gituza cyande cya Abraham umuntu nazajya afa nti mukongere kuvuga ngo Imana imuhe ngo kwicara he ngo agiye mu gituza cya hari hasenywe wa munsi Yesu wa munsi azuka niwe Musa asenya hari hantu ahita yubaka paradis aho batwara pana mu gituza cya Aburahamu abara aho bose aramanuka aja kubataramira babona ari injiyemo ku wa gatanu mu ijoro igitaramo cyabereye he mu kuzimu kwa mbere
nimba ariho bita Sheol sinibuka ngo ageremo asanga Aburahamu na baberi na bera bose bihangange byo kwizera biricaye Aburahamu yari yavuze ngo mana we uzampe kuzabona umunsi umwe wa Yesu Kristo rimwe gusa Imana ntiyamusubiza kigenda imusubiza yarapfuye Imana izisubiza n'isengesho ikari igasubiza n'iryo umuntu yasenze Imana ikari subiza yarapfuye Igihe bicaye babona intare yo mu muryango wa Yuda babona gise gute babona arinjiye ngo yinjire Aburahamu ati dore uwo navugaga Daniel ati naramwanditse Yesaya ati sinamuvuze akavuye bose ati twaramuvuze arabapepe ati nimuceceke arababwira ngo ndanesheje no mwisi Satani namutsindiye mwijuru uyu munsi mwisi naho ndamutsinze mukanya ngiye kumanuka nje no kumutsindira hehe barizo kwegereye ngo nuhe shitanu tinya umuntu watsinzwe gatatu urumva kiru agifite agatege urumva hari agatege agifite mwijuru bamukuye amajigo none mwisi bamuciye amaboko None kuzimu bamuciye umugongo mwamara muracajuguma ngo shitani uwo shitani nuwahe kuwo nzi bamumenaguye atace no kweguka ari kibazo abagabo baruzuzwa muri iyo nzu baruzuzwa babonye Kristo bari barahanuye abinjiranye baravuga ati kameme nubwo tutamubona uyu musozi ariko turamubonye wanavuze Yesaya ati suyu nari naravuze ngo nukuri ntimba zacu nizo yishizeho imibabaro yacu niyo yikoreye ariko twebwe batekereje yuko yakubiswe n'Imana Kandi yasize ibyaha byacu Yakubiswe n'Imana Yakubiswe n'Imana Kandi yasize ibyaha byacu Yesu ku musaraba Yesu ku musaraba Ntahiye twese Yakubiswe n'Imana Niyo data wa twese Nimuvuga ngo haleluya Aburahamu aramubonye arabapepe ati muntegereze gato aramanuka kuwa gatandatu aja mu kuzimu kwa kabiri kuzimu kugera ibyumba bitatu muri Sheol muri Hades Tartarus aramanuka mu cya kabiri cya mbere ni ikindi cya kabiri agisangamo abapagani bose yewe asanga bigaramye byose n'umushiha n'umujinya wose n'agahinda n'ibiki guhera kuri Kayini umunebwe wa ngo turebe ninde wahindisha umushisi Lucifer ninde wamunyeganyeza bose ati mureke duhindukire turebe igitumye ikubita hasi ngo bahindukire babona intare ya Yuda mana ngo bamukubita amaso ubudayimoni bwose hasi chini ya urinzi burara bwose bafatwa n'amashanyarazi y'imbaraga z'Imana bwose buragagara butegereza ko shitani yeguka ngo nabwo bweguke shitani ngo ari kurura gahoro abantu weguka ngo aja kumeza afata ifunguzo yari afite za rupfuna na kuzimu ari kwegara zifata ngo azifate ababarawe ababara umugongo wacitse nubuga nta wamuvuye nta muganga agira
hanyuma kwa kwikurura arazifata ngo azifata aravuga ati mwana wisumba byose ndakuzi mwijuru ko wansinze none ntunguwe no kubonana hano ku isi wansinze none ni kuzimu urahansanze mbabarira ntunyice rubi undeke icyo ushaka ndakizi ahita afata azafunguzo arazimuterera Yesu arazifata Yesu arazifata ngo amare kuzifata abanyuramo hagati muri otorite y'intare abanyuramo hagati abahagarara imbere ngo hagere aramubwira ngo mwijuru naragutsinze ku isi naraye ngutsinze none naha naho wari wibeshe ngo wasinze none naho ndagutsinze amuhitangazo rimwe tuzongera guhura rimwe nawe aho nzaguta mu rwobo utazavamo mbaye nkurekeye hano ariko ngusize wahungabanye nikintu kiraho nyine cyahungabanye n'ubundi ntavuriro ribayo nta wakwibona Kristo babona sohokanye zafunguzo asubira mu cyumba cya mbere muri shori asanga babe arababwira ngo buraha n'itsinda ry'abizera mwese nimungurikire affaire irarangiye ibya satani bishizweho iherezo kuzimu yari yarafunze reka mfungure mureba akubita mu rufunguzo imiryango yose ya kuzimu irakinguka ngo ikinguke arababwira ngo nibuje ku murongo mungurikire aho nyuze Kristo arasohoka bose bamusohoka inyuma ngo bagere kumva asanga babasoda baracyariho ibuye riracyariho mbwirira ukwegerenga ikibuye isi yagushizeho umwana w'Imana arakigukuraho uyu munsi ikibuye isi yagushizeho intare ya Yuda aragitembagaza uyu munsi nindu nesera bavuge haleluya ahita arabareba ahamagara esko tuvuye mu ijuru marayika mu giswahili niwavuga neza ngo marayika kashuka kariviringisha lile tiwa kariviringisha afata ryabu yara ararikaraga araritembagaza rikubita isaba rigwa hari ngo amanuke gusa umwuka umumazuru y'uwiteka iwohereza imbere y'abamarayika i Gorigota uhuhaho babasirikari bose bicaye bafashe intwaro zabo umwuka ngo ukubite mu mazuru y'uwiteka bwose businzirira guhwera mwese agagarira hari benuko kristo agira ate kristo abona ibuye rivuyeho marayika waje kurinda aryicaraho ati reka mbe ndi ruruhukiyeho gira muze hasohokewe marayika aryicaraho kristo agira ate ngo asohoke ndi asohoka wenyine asohokana na Aburahamu na Eliya na Enoki nande na ba Danieli na bande na ba Maraki bose barasohoka ngo basohoke arareba aravuga ati izi nizo ngabo zari zashyizwe ngo zindinde njyewe utu dore ingene twasamye twose ko turagona kera twahwereye Kristo abarahanyuze bibiri zibanga abashitsi benshi bagaragara he bagaragara mu murwa i Yerusalemu bavuye he basukanya na Kristo hanyuma ngo babona abashitsi benshi bavuye mu bapfuye abantu baracyanganyikirwa birabarenga abasoda ngo bikangure basanga infantry iheruka we imvaye iraranga tabwa kiri mumva yarasutse imva iraranga inkuru ishimisha mw'abantu ni ukubona bariya ba Aburahamu bose bagenda muri vile ngo barangize abasirikare barahembuka ngo bahembuke fandi wabo aravuga ngo yeme nibiki byatubaye ko nahwereye mwe mwari maso byagenze gute abandi ati twahwereye imbere yawe namwe byababayeho ati twashize kare ahubwo twari tuzi ngo wowe kuri fandi wowe wari ukomeye tereka tasi namenye ibyabaye
none se ngo barebe babona imva irakinguye ibuye riri hariya ngo barebe amaguru amaguru babona ibirenge ni sinzi ry'abantu ahubwo baravuga ngo ntiyazutse wenyine yazukanye n'abafuye bose ya ngo yarababwiye ngo twiruke turuhukira ibwami barirutse feri bayifatira he ku mwami ngo bamugereho bahumagaye ataye ashitrashize nyakubaho wa mugabo yagiye ngo yagise yagi tum iminwa muyifunga abwira ministre wa finance genda umene depo y'amafaranga muyasuke muri aba basirikare muyabaha mubabwire kugira ngo ubahe itegeko bavuge ko yibwe tutaja kugira ikimwaro mwisi muvuge ko yagize gute babaha amabwiriza abasirikare toke nimuzana amafaranga vuba kugira ngo iminwa tuyifate mutayazanye turavuga twahi ko turashe inkuru ya Yesu zitwika mu mitima ngo bakira ibifaranga amamiliyari y'amafaranga buri musirikare baramuha stock y'ibifaranga byuzuye ngo bashira mu mifuko amagunira barikorera afandi atahi mada tebu kumfasha ndafuye nik amafaranga aranyishe icyo cyose wikoreye na amafaranga ati na amafaranga byagenze gute abasoda babwira abagore babati warrings yori nta rufuruza nkoraho oya nimutanambona nzaba ni depurashije nagiye mu kindi cyumba cyahataboneka ariko hakomeyeho muri Yesu uyu munsi ndi mu cyumba cy'abagaragara nibatakubona uzabagiye mu cyumba cy'abatagaragara ariko urupfu rwo byararangiye nimuhagaraye ku maguru yanyu tuzuranwe na Kristo mu izina rya Yesu nimba yaravuye mumva nawe haguruka uve mu bibazo urimo uve mu buretwa ubwo ari bwo bwose mana yanjye pasaka we pasaka yatumye aba esclave b'imyaka 400 pasaka ikababohora ijoro rimwe uburetwa bw'imyaka 400 pasaka ikabubakiza ijoro rimwe uburetwa ugiranye iminsi ubwo ari bwo bwose iyi pasaka yonyine irahagije kubushiraho iherezo mu izina rya Yesu Kristo ibibazo bikomeye byabuze ibisubizo bitegereje pasaka gusa ngo bihure n'urupfu rwa Kristo urupfu runiga ibindi bibazo